Umukobwa nateretaga n'icyuki. Ese man, n'ubu nta nubwo uramuha. Ugize ngo shana namuriha kamwe agaturo kamwe akarakomeye. Ati imyenda man, nawe ubundi wa aho wari wajyanye. Iriya myenda ntabwo nari nayitiye mwana. None se ki wahora abantu bahoraga baza bakwaka ibyo ibintu byose. Ahubwo ngiye narabatizaga, sibye ko nyine hari igitipe cyaje kiba kiramujyanye mwana. Ariko cyari ntabwo cyari kiri seri, twari twabipanze. Ntukirare, ntukirarire. Ukuntu numvaga ari ibyawe, ryaga ryo wari wagurishije, numvaga ariyo wagiye ukagura imyenda, iriya myenda yawe mizima. Oya, ariko n'ubundi iriya ndayifite, ni utwaka nahinze hariya hepfo, ndangije mba ndayiguze, ariko ntabwo mwana. Ese man, wowe uhinga ryari? Buri munsi wose uba uri ku muhanda, uri ku muhanda, uhinga ryari? Sinimbakiramo abakozi mwana. Si wowe Nimbakiramo abakozi. Wowe ufite amafaranga yo guha abantu bose amafaranga, mwajya akakuzamutuye wirirwa ku muhanda ucuruza turiya twenda. Nyine ngewe kubera ndi icyamamare, urumva, kubera ndi icyamamare. Mwajya ajya. Hari izuba ryinshi, reka twitahire mwana. Igihe twicare n'ubundi twaganiriye, reka twitahire. Salama mama. Salama na. Uyu nguyu se we aje ati? Njye nicyo wanjye corona se yaje ubizi. Ubwo dushyira. Ese wasanga unayirwaye mwana, urumva? Yesu Kristo wa Nazareti. Ubu urabona ndwaye corona. Gusa nyine ngewe hari n'akazi nakoraga, ni sinzi niba wahamana n'ubu ngewe mwitahira pe. Aka gashati se kwa gatinze nijoro. Agashati ni akanjye we. Twamenyereye gutira. Ahubwo se nira ibiki mwana? Telefone se waraguze? Telefone mfite urayizi? Nyereka Yewe, turebe. Telefone mfite wamureze ngo karangira yawe ngo ni telefone. Iyi niyo phone yavugaga man. Ariko mwana, si ibyo ko Yesu akora ibitangaza, ngewe telefone nari mfite sinzi uko yabigenze none isaha. None se Yesu yahinduye ryari sa? Isaha mo telefone. Yesu wamenya ko yahinduye amazi divayi, yari yakugishije inama. Urabyemera? None se Wewe aya mazi se? Njya mbyumva, ariko Nyine byarabaye. ubyumva, ariko natwe ntabwo ibyo twabyemeza. Vuga ko telefone n'isaha ntabwo ibara. Nigeze nza kukuguza se? Vuga uti wararutoraguye mu rutoki aho bahinze. Kubera ko utayitoraguye. Ngiye ko Niba nayitoraguye. udashaka ayo mahirwe. Nyine gutoraguye amashaba ariko aratandukanye. Yajya wemera mani, we ko utayitoraguye. Twe tuba twarigurishiriza amasambu dushaka kwigurira utuntu tw'ubusitani ubuse. Turebe. Ariko mani ubwo haba uramutse uyishe ka gasambu k'iwanyu yahita nkigura. Mbese wa mukobwa wajyanye ningenda noneho nimereye gutya, urumva? Ubwo mfite indi phone man, uzaze ngutize. Wabibonye. Uzaze ngutize kenshi. Ahubwo mwana, ubu se kuramo turebe. Wabaye sigaho. Gusa nyine ntitubitindeho. Njyewe nari ngiye Guteka ibishyimbo se? Kwirira Ubwo cya gitipe tutakihasanze, twagize amahirwe pe. Aki siko mwana kiba cyarimeneyemo ah. Uvuye he? Ariko man, tunguwe no kubisubiza. Ye baba we, mudusura ari uko mushiki wanjye avuye Ariko ku se ishuri. Man, nawe se ubu ngubu ni koko nagutekera? Tuba tuvuye ku kazi, niko mwanya niwo mwanya tuba tubonye. Ko mudasanzwe mugenda hano, kuki muhaza ari uko buri gihe mushiki wanjye avuye ku None ishuri? se ibyo Reka mba tuvuga- oya, babitonze, ntabwo ndimo kuburana nawe. Ubundi wowe witwa kumba uzongera kugaruka hano. Oya. Mwese nzahita wowe komeza uzi ko nkubise nkagira ngo nkubise ku idomoro mwana, ubundi kuri icyo gitego cyawe habaze. Tubabarire, nawe wakaza guteta mu karitsiye kacu tukakubabarira. Umva, ceceka, nubwo uwaje guteta wa mutipe. We mutipe urimo kuvuga. Wa wundi waguteye indobo. We urabinyibukije ngenda Ariko mwana, uva mubwire. Uzongera kugaruka hano, aho maguru nzayavunamo kabiri. Wabona kiyemeye n'ukuntu gatira imyenda. Sound yawe ubyina sound kuno kano karirimbo kari karyoshye, reka nkasubizemo nkomeze niyumvire music. Abonye abantu baje. Salamu. Ni sawa. Urifuza iki se mwana? Ufite amakuru se mwana? Ugize ngo mfite mwana. Nkawe wavuga ko ubereye iki? Mbwira vuba vuba, vuba vuba vuba, aribyo nibereyemo. Umuhungu ngo bita Olivier uramuzi? Olivier. Eh. Ugenda usabiriza imyenda. Eh, ati nkunda kububiza amakona ajya gusana nayo ngayo. Kugeza ryari? Umva se ikindi nanone kibazo gihari. Araza mu bantu b'abagabo akicara. Noneho iyo yicaye mukavuga umuntu aravuga ati njye mfite phone, njye mfite amafaranga. Ejo bundi uwo tubivuge yifata ahita azamuramo phone isaha. Azamuremo agasaha. Ni fake man, ibyo ntitubitindakira man. Amakuru si aruyazi. Ayo nayo narinze ariko cyambere ni amakuru. Sawa nari bito. Umva se Imana, njye nubwo njye mba ngwaye amakuru, abanyamujyi muriyemera. Uratwemerera iki? Ayo makuru yawe se iyo uyabyimbana ukajyana boro za makuru amaze iki? Amana uri umugore. Amakuru se wayarya man? Uramamije Mana. Genda jya ubyimbana boro zawe man. Reka. Amakuru ari kuvugwa muri ino karitsiye waba uyazi. None wa mutipe asigaye afata isango ni taci wa. Mbese ubundi mwebwe mwinda munzanira amakuru ngende minisitiri w'amakuru. Noneho ninde muri kuvuga ngo ntuwe mutipe uzaranga ngo amataki ngo amasaha nyiriki murimo kuvuga. Ninde se atari wowe? Reka Ariko se bose tuza. Bayitonze njye ni Amagambo make. Ubundi ndupinga ibintu ntabwo ari byo rero kuvugaho. Sasa Abanyamagambo. Ubundi ibyo kuvugaho ntabwo ari byo. Noneho bivuze ko muteraniye aha ngaha murimo kuki? Nicyo cyabateranije aha ngaha. Umva cyane rwose ko uhora dushengeje mu mudugudu rwose. Si wowe ubizanye reka nkubwire ubundi wowe bwari banahumugisha muri mwese muje gukora iki hano? Nta nama twakoze. Icyakuzanye hano natwe tuba tuzanye. Ikihe? Ese ubundi umva se. Ubundi hano mwe muje gukora icyaha. Bambarize mani nanjye bambarize. Twari tuje kugushonesha ku makuru natwe twumvishe. Uzikahetse yose. Ya makuru ya cya kidamu rwapeti ahandi. Reka tuba Kiriya kidamu. We bamaze kukunzanira amakuru. Urumva? Kiriya kidamu kiratwika mani. Bakikubwiye. Amagambo make. Ngaho icecekeye. Umbwira amakuru. Umva se, umva ci uyu mutipe uzi ko akarere kamenye mwana ko atiye inkweto n'amasaha. Ibaze ariko ibyo. Kirazitira mani. Njye murimo kubwira gutya. Ni wowe nyine atari uruhetse. Noneho reka mbabwire. Tuvuge ko iri ari irindazi. Iri ni irindazi. Ubwo se uzagira umunwa kugeza ryari? Oya. Mwebwe reka tube tubaretse sibyo tuzamo Tubiva muri aka gatwe kawe kameze nka rakirete urugo rwawe. Rakirete mwana. Witonze. N'umunsi wa nyuma.